Uzayinzanira. Zitari ziriya uri kubyina n'abakobwa. Kubyinana n'aba, reka nawe nkubaze, buretse nkugarukeho. Nibwo bwa mbere wabona umukobwa abyinanye n'undi mukobwa? Oya. Igo. Wapi. Eh? Nkunda kubabona. Urababona. Ni ubwa mbere wabona umukobwa apositinze umukobwa mugenzi we? Ndabibona. Gateka se nziza iki? Nakubajije abantu bati ubundi hatingana inyamaswa, ariko icyo nzi cyo iyo hajemo ngo uyu muntu wenda ngo ni iki, ni ikintu ko ibyo bintu by'ino ubwo baba baryamana bahuje ibitsina. Niko ibyo bintu byitwa. Sha Gateka, aho nahereye ndyamana na rubanda tuba tura Babiri. Umva, sindisanga byibuze hari umuntu waryamye ku ruhande. Yitwa DJ Brian. Uyu nguyu DJ Brian yamenyekanye ahangaha ku butaka bw'u Rwanda. Uyu mu DJ ni umwe mu bantu bigaruriye imitima y'Abanyarwanda ndetse n'Abanyarwandakazi batari bakeya, bitewe n'akazi akora ko kuvanga imiziki ahangaha ku butaka bw'u Rwanda. Hari ibintu byinshi byagiye bivugwa kuri uyu nguyu DJ Brian. Muri ibyo ngibyo harimo ibintu ngo byo ko uyu DJ Brian ngo asanzwe akora ubutinganyi. Aya ni amagambo akomeye cyane yagiye avugwa kuri uyu DJ Brian, bikavugwa ko uyu DJ Brian rwose ngo yaba afite aho ahuriye n'ubutinganyi. Ibintu byinshi byagiye bivugwa kuri uyu nguyu DJ Brian, ndetse na DJ Brian ubwe hari icyo yagiye abivugaho, ariko ndagira ngo mbive imuzi n'imuzingo, ndagira ngo mbigarukeho, turebere hamwe: ese koko DJ Brian ni umutinganyi nk'uko bivugwa? Ese niki gituma DJ Brian yitwa umutinganyi? Ese ibimenyetso bigaragaza ko DJ Brian ari umutinganyi ni ibihe? Nibyo ngira ngo muri iki kiganiro nanjye mbive imuzi n'imuzingo. Reka nkubwire ngo niba utarakora subscribe ku Byegeranyo Empire, kora subscribe nonaha, wibuke ukore no kunzogera kugira ngo uzajye ushobora kugenda ubona amakuru yizewe kandi uyabonere ku gihe. Mbahaye ikaze cyane. Uyu mu DJ yigaruriye imitima y'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi batari bakeya biciye mu buhanga yifitemo budasanzwe bwo kuvanga imiziki ndetse mu by'ukuri no gususurutsa abantu, dore ko ahantu hose hakomeye hari ibikonseri bikomeye cyangwa se ibitaramo bikomeye, usanga uyu DJ Brian byanga byakunda ari mu bantu bavanga umuziki. Haba match zikomeye mu Rwanda zibera muri Amahoro Stadium, usanga uyu DJ Brian ari umwe mu bantu rwose bari bukore akazi ko gususurutsa Abanyarwanda ndetse n'Abanyarwandakazi bitabiriye ibirori bidasanzwe, dore ko uyu DJ Brian ni umwe mu bantu bifashishijwe muri campaign yo kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi muri 2024, mu birori bidasanzwe byo kwamamaza umukandida Paul Kagame, dore ko uyu nguyu DJ Brian ni umwe mu bantu bakoze agashya kadasanzwe, dore ko DJ Brian ni umwe mu bantu mu by'ukuri udapfana n'ijambo. Iyo ijambo ari murimo ararivuga uko ryaba riri kose, ntagatinya kugaragaza ukuri kw'ibivugwa n'ibimuriho. Ndetse uyu DJ Brian, ngira ngo video twatangiranye mwayiboneye ubwe, yari mu kiganiro kuri MEI Empire. Iyi rwose ni igitangazamakuru cy'umunyamakuru witwa Irene Murindahabi. Uyu DJ Brian ntiyahwemye kugaragaza ko ibintu bimuvugwaho bijyanye n'ubutinganyi ko rwose ari ibintu byo gukwirakwizwa, biri gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga, ko ari ibihuha bigiye bitandukanye. Kandi nanone DJ Brian yagiye agaragaza ko afite umukunzi rwose, bitewe n'ukuntu uyu DJ Brian ari umwe mu bantu bazwiho gutebya cyangwa se ni umwe mu bantu bazwiho kuganira, dore ko DJ Brian rwose ahantu ari nta rungu, ni umuntu ukora udushya, ni umuntu w'udushya rwose. Navuga ngo ni umuntu wifitemo innovation muri we. Bitewe n'ibi bintu rero, DJ Brian ni umwe mu bantu bagiye bagarukwaho ku mbuga nkoranyambaga, bakavuga ko uyu DJ Brian ngo yaba akora imibonano mpuzabitsina ngo nabo bahuje ibitsina, ubwo ni ukuvuga ngo ni abari n'abategarugori bagenzi be. Ariko DJ Brian yagiye agaragaza ko ibyo byose bimuvugwaho ari ibihuha bikwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga bagira ngo bamukorere. Bamukorereho hit cyangwa se basenye izina rye. Ibi rwose DJ Brian ntiyagiye ahwema kugaragaza ko ibikwirakwizwa kuri we ku mbuga nkoranyambaga ari ibintu abantu bakwirakwiza kugira ngo bice izina rye, ariko DJ Brian agenda ahakana, avuga ko ibyo bikorwa by'ubutinganyi ari ibikorwa atinya, ari ibikorwa adakunda, atanashyigikira ababikora, kandi ntiyahwema kugaragaza ko mu by'ukuri ibyo byose bagenda bamuvugaho ari ibintu bijyanye no guharabika izina rye nka DJ Brian, ndetse n'ishyari bamwe na bamwe bamugirira muri entertainment yo mu Rwanda. Inshuti bakunzi ba Ibyegeranyo Empire, nagiraga ngo umunsi wa none tugaruke kuri DJ Brian ndetse n'ubutinganyi bukomeje kugenda bumuvugwaho, ariko nawe agenda ahakana, akavuga ko ibyo byose bivugwa kuri uyu DJ Brian mu by'ukuri ngo ari ibihuha. We avuga ko mu by'ukuri kuva yitwa DJ Brian atigeze akora ibikorwa bimeze gutyo, cyangwa se ibikorwa byo gukora imibonano mpuzabitsina n'abantu bahuje ibitsina, ahubwo avuga ko ari ibintu byagiye bikwirakwizwa n'abantu bamwe na bamwe kugira ngo barusheho kugenda bamwicira izina mu itangazamakuru ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Nshuti mukunzi wa Ibyegeranyo Empire, reka ngushimire wowe tubana umunsi ku munsi. Nawe utarakora subscribe, kora subscribe, ukore ku nzogera kugira ngo uzajye urushaho kugenda ubona amakuru yizewe kandi uyabonere ku gihe. Ndagushimiye cyane.